Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game. Za voka nziza ziryoshe, ziyungurura amaraso, God have mercy upon us. zigapfuka ubwonko, azisanga kwa Geregwari. Ushaka kubyara ufite inda imaze nk'imyaka 3 mu nda yawe, hano wasanga amafunguro, ibyo guteka. Ako si uyu muhungu ntarabivuga kuko ndi kumwinjira mu kazi. Inzanye icyumba se wanayo si wowe? Byihorere, nabikoze. Yewe, abakiriya bawe Umva. bashaka akantu kameze neza. Simbuka. Turagira gutya ugafata ugatuka. Uracokontorora ibyawe, wabona ndi kuza gucokoza izo mashini zawe. Ye, mu gitondo gatari yantaje hano ngo muconge impwempwe akakubura. None rero abaturage rero hano iwacu rero kwa bijya bakoze umushinga, barogosha, bakadefiriza, bagapuranta, bagacuruza ibiribwa, bafite imineke n'akasamutwe. Ye baba we, wa mugore we, wa mugabo wowe utawuriyeho urahombye. Ngewe babimbwiye, nabiriye, bituma nanjye nza kubyamamaza. Bafite voka nziza ye bana nakataraboneka. Ngo none ngo abantu ngo bagiye, ngo abana bishwe na bwaki, ngo babuze ibiki, ngo dessert zabuze. Kwa bijya niho bibera. Muze turi benshi, tugende tujye kwifatira icyakura. Kwa bijya niho bibera. Kwa bijya niho bibera, nimuza mwese tujye kwigurira sha. Hehe, abaturage bo mu mudugudu w'Ibwiza, mu kagari hose, murararitswe. Oya, buretse. Buretse, buretse. Byagize bite wowe? Buretse, buretse. Nari he? Ko Hari. yigendeye, uzi si mwe wogosha. Ndahita nza akaba ntegereza. Ni wasi umwogoshi wina nose uramuzambiriza akazi ke, nyuma yari kwigendera, ubwo ntiwategereje. Sinarasura natinze nawe. Wabuze. Yihuse. Kandi abantu bari kuvuga ngo ufite imashini yagimbye. Nari nagiye gushaka umuti wawe, nawushizemo biri gukora Urabona neza. rero, ubundi wogosha akagenda kuva amaraso mu mpanga. Buriya ni uko wagize amahirwe, buriya bintu mbigeze mu buyobozi bakubyageze bakwica. Navuye kuzana umuti wayo. Simbuka, waje kumbwira kwa Bernadette bakakumera 300 gandi. Ejo yaje ajana ibiburiti, ajana akawunga, ajana n'imineke. None nategereje ngo yarajye kugemurira nimba mushiki we kwa nyina, se ko nyina munyakuru, ko nyina wa nyasenge, wa nyina muke wawe, ko nyina wa nyakwigendera, ngo ari mu bitaro. Nze njye. Ndekera imineke, ko ntushaka kuzansubiza ku isuka, dore. Turacuruza ibyo tutaryaho. Ako wogoshe agasi hari n'igice cy'icumi kutakanyerekaga. Ako wa mugore we, ushaka nyama wareka tukahuza twese, tugahuriza hamwe. Urakabyagura, akabyagura. Ubwo wogoshe ugashira, nange ngo nayikoreye ngashira, tugahuza, nose uzamara Babwira tuzajya. akandeba utuvuta nisiga mu maso, ngo agurimo ibiceri. 300 nusanga atariyo, uhita ushwe kuntu usange ku bitaro mbawe. Ndetse hari umuntu usanga azi ikimuri muzimucomokoremo, mubwira ngo tubaga twashoye, sibyo? Ntabwo mba nigiriye nuko utashobora gucuruza ibi bintu. Kandebe. Ihute. Go. Waba ufite umuntu witabye Imana ushaka ko yazuka, nta handi wakura ibyamuzura usibye ko yarwariye. Dufite ibintu bitandukanye, voka zitagira ibibuto, ni hano wazisanga. Ngo byagenze ute? Buretse, buretse. Indera ko hataruzura, wasuye ko banza ukamara imiti. Ibintu uri gusakurisha ni ibiki? Waratorotse. Oya, wowe niwe ndi kubaza. Wigeze wumva nirukanka? Niyo mpamvu kandi umusozi uri wose igisambo sha. nawumarije amaguru. Hehe, kandi Oya, komeretsa buretse, ngabe. buretse. Ako uzi ko uri umuntu w'umugabo. Wajya ngikomeza akazi kanjye. Ibaza urusaku ufite, ibaze Ubundi uri noneho umugore, abana bawe n'ubundi uri umugore, uzabatoza. ubundi uri umugore. Oya, Genda gukomeza akazi. none wowe w'umugabo se noneho Abaturage b'umudugudu uri kunyereka w'Ubwiza. umusaruro. Hano mwaravuze ngo abana banyu bishwe na bwaki, mwabuze imboga, mwaza mujya kwiyogoshesha kwa bijya niho bibera. Gusa mwukagira Bafite Imana. imineke, Oya, buretse, buretse. bakagira avoka, ibyo byose Itonde nimuze. maze nkubaze. Abasazi bose bazabavuza, bazakuza sha. Uri umusazi koko. Bazakuvuza. Yewe, uvugishije ubwo ukuri. rero, mwese nimuze. Ba, ba, ba. Niho bibera. Abagabo dutunze muri iyi nimuze, karitsiye, hariyo mana yanjye. Bafite imineke, bafite n'ibindi byose, haba na voka. Aho ngaho rero, yego, namwe nimuze. Barabahenze, birababaza, ndiyabasura birambabaza, mujya kwa muganga mutindayo, bija yabikemuye. Nimuze bihera ibyo kurya, ngo ehe, nta bwaki, murakira. Mwese bafite imiti abantu bose bogosha bakagira ibiheri mu mitwe, ko ivyo bije niho bibera. Nimuze tugende, ndetse na salo nijye bagiye guheraho kugira ngo mumenye uburyo salo irenze. Nanjye murazi ndarenze hano muri aka gace. Ngaho rero nimuze twigendere kwibonera ibyiza kwa Bijo Bija, niho bibera. Guhinga nk'abandi bakeza ukarumbya wafu ukuracyakora iki? Ndaje, kangende. Ne. Kangende murebe. Umva, unasanze ntaba ariyo hakinguye, winjiye mu nzu icyo urafatiriza aho unzanira, pfa kuyo ni amafaranga ganje. Umwakura voka ziraboze, zimboreyeho n'impamo y'Imana tu, bibaye ibibore imineke birarangiye. Kandi azitanditse ntari nanazitama, bikiri bibisi. Mwiriwe. Mbona mfite abazimu, yego. Muze mwiriwe. Komera. Komera. Hari imineke, hari voka, hari ubuconco, hari utuntu twinshi dutandukanye, hari Muze ntabwo Ushaka iki? Ntabwo nshaka voka. Nashaka Medi. Ni uwiki? Uje kwiyogoshesha? Iyi nenje kwiyogoshesha. Ni karibu. Ariko rero ntawe uhari. Ubwo nimuramutegereze simbizi. Sinzi iyo yagiye, sinzi igihe aragarukira. Wari uramuha amafaranga se? None se nakwiyogoshesha ku buntu? Umva mbese. Rahira. Cyangwa nigire hariya hepfo. Uje kwiyogoshesha he? Ni mu mpanga, ni ku gatuza? Nje kwiyogoshesha ku musatsi. Ko rero muje muraza mwakarabye mw'abantu. Ejo bundi hari cya gihungu cyo kwa Gatara cyaje hano bagikojejemo imashini, hano twarazime, buri wese akajayo gahunda ahagaze kubera ivumbi ryahise ritumuka. Ese muze urabona umutwe wanjye uko usa nabi? Iyo mutakarabye bigatumukira mu bicuruzwa byanje, nanga hari abaza bagasanga ivoka yuzuye imisatsi Erega muze n'ivumbi. Muze njye ntabwo meze nk'abariya kuko njye ndi umusirimu. Okay, kandi none Media rero, Media hari ahantu yaserukiye, bagiye bafite ubushitsi, yagiye kubyara muri batisimu. Ubwo rero Ese muze nawe ugiye kunyogosha? Ne kujya mu by'umugore wanje yogosheye n'abantu ntabimenya. Ubwo siko murusha. Ndamurusha. None se oya uzi kogosha bogi? Uzi kogosha bogi? Kogosha imbwa? Kogosha bogi. Na ibyo biretse. Mura mu ntamba ya shikaramu nje wogosha gaduyi. Muze nyine ubu nshaka kunyogosha bogi. Ese muze kumbona uri kumisha umutwe. Ngo kuri kumisha umutwe urogoshe. Oya, no si wowe ukifubitse gute? Dore. Yego. Nibyo sha. Muze umuntu utangiye kumpfuka umutwe uranyogosha. Ariko mwane ko ugiye kunyigisha akazi wa muhungu. Kakaswira. Uretse. Muze kuba. Yego, gitebeza. Kandi none ako rero baraguterana na ntuza na karabudensiya. Sikarabu. Uranera black shampoo. Black shampoo. Sharira rava hema. Ese ubundi muze wewe wogoshera ngahe? Bitonda ariko wowe nakazi wa muhungu we. Buriya akazi ntuzi ntureba. Reba ntuza kwaruko ubwo si shana. Andamwa uratamira kaniki. Tamira sha. Tamira. Zari kumera wowe utanga na keya ntabwo umeze nk'ura mudamu wawe. Ntangaga. Tanga keya. Ndebe. Kikiri marima kuko mukagira Imana. Muze ntago ari uko bayata. Kandi. Alo. Niko wakintu. Aje iyi mashini yaba yatsaga gute? Hehe. Ngo ahagana he? Ngo ngwiki? Ndi kukubaza ahantu baba. Muze nankwereka ahantu bayakira. Kugitaka. Ni hehe? Reba kanda hano. Ntabwo ubona ko yatse. Zimya mwa, zimya se. Mbwira, niyo nyogosho ushaka. Bogi, nshaka kunyogosha bogi. Ubwo impanga yose igasa n'inkongi. Oya, hano kogosha hano ku ruhande. Ugakora kano kantu kahanga, noneho hejuru hagasigara umusatsi wose. Ariko uri umusazi, eh? Urogosha. Nese ibyo nese uje kwipfuraguza mu mpanga? Njyewe ndi umusirimu, sibyo? Nyogosha rero ibyo nshaka. Barira. Amafaranga ni ayanjye, sibyo? Reka umanza ngo uconge ibitsike. We nka kare ahubwo we bantu nconga hanga kugira. Cyangwa nkudefirize. Ufite produit se? Inde? Ufite produit? Mfite inki? Ufite produit? Mwana we, ibyo bintu uri kuvuga koko, mana koko. Singambwe urishura ngahe? Ufite ibikoroto 200? 200 ngende yaguha. Mva mbese, sinogoshe bake nkajya ngo ni ukugera he hano? Ni ukunkora hano ku ruhande, hano ahangaha. Ngaho. Se bimubiki. Dore ampaye 200. Agwaye ngahe? 200 ngo ndayafite. Agwaye ibikoroto 200? 200. 200 rwonyine nikaguhaye? None se uyu 100 ryane ko atari gushiriyeho? None ko ambwiye ngo andi ntayafite. Ngo? Ngo ntayandi afite. Mana koko, ndebera ku izina ry'Imana. Nose babaga bazi ngo dufite imashini zicuraga ibicuruzwa. Nose urambaza. Nose uyu wabite Ese byawe. mwanyogoshe vuba vuba? Bimeze bite ubundi? Mbiswa. Ese zana iyo mashini. Andi mashini ya. Zana. Ubwo rero Ubundi se wowe ko ndeba Mbese. tuzi kogosha ko ndeba ngo umuhungu bashaka ngo mwogoshe. Ashaka kogoshesha, ashaka kogoshesha. Ngo mwogoshe Jean Paul. Ni Bogi, ni Bogi. Bogi derrière. Ko bayita. Ntabwo imeze ite? Hari ndi bagusha ahantu urumva. Hano bagavana umusatsi hano. Hano Ese wowe ugapfa. Utu tuntu udushira gahurya. Dore. Ushyiragamo gutya. Nuko kuyatsa, hajya kuyatsa Kanda mwana. ahangaha rimwe kaha k'umutuku kongera gakanda. Cyatsera, cyatsa. Umuvuna amata igikoto cyane kijya cyagusura ari he, ari mu rugo. Kaza akiri umukiriya. Ngo! Ibyo biraza nyuma. Gereyo mwana. Oh. Uretse. Uretse amafaranga yanjye ntabwo Niyo useyo. serivisi mutanga? Nura musaza nyine. None se ushaka Bogi? Ni Bogi uranyogosha. Ni 500. Ni 500. Mba mwana. 500. Umva se. Ese muze Mpeza amafaranga y'imineke. Gira. Amafaranga y'imineke se wigeze? Nta mineke se utigandi hanga, nta mineke ununzwe. Nese njye wayimanye gusa. Ego Bikira Mariya. Siko yahari igitoki yazanye ngaha se. Wamaye keya nk'umukiriya, urambwira ati cara umanuke utuneke mba nirira. Ngo naguhaye kera. Kugira ngo serivisi igende neza. Serivisi zihe? Serivisi zihe? Uje kunyogosha. Nurakuja kuyogosha se hano ndi umwogosha. Muzehe rero Mfite akazi kanje nshinzwe. Tunacuruza. Uziririye iki? Tunacuruza. Uziririye iki? Njye se nari nzi yuko Ah, we zibasi. Bana mubyo bitambaro. Mpereza amafaranga ganjye. Muzehe reka nkubwire, sibyo? We ushobora kuba utanzi ku izina ry'Imana. Nagukina nakubyaye. Hasoni. Wowe ufashe imineke zanjye. Ngo Yagiye. agiye ate? Agiye urihe? None ko rwarurije. Ku izina ry'Imana wa mugore we, agiye uri hehe? Nose nayo ko ari musore na. Mpereza amafaranga ganjye rero aririye. Mpereza vuba Si ibyo vuba. byanyura kubibaza. Ndavuze ngo mpereza amafaranga ganjye. Ariko nawe rero uragorana. Rose njye nari nzi ibyo. Mpereza amafaranga ganjye. Mpereza vuba vuba. Kizimye, kizimye vuba vuba. Nzimiriza. Dore bakanda hano. Uzayibona ariko mbonye. None se ubwo Ariye imineke. Abakiriya None ko umuntu akucikiye hehe? Gaho basi yimereze. Uzi ko imashini najana no mu musarani kugira ngo ubone ko ibintu aho urwego ruri. Nta soni. Uretse nawe uzayibona ariko unyishyura amafaranga nganje wa muhungu Abagabo ariye. baragwira. Nta soni. Se yuwe. Ntabwo norora. N'abakiriya batanu. Wenda kubwiye nti rero subirizaho voka. Subirizaho voka. Sereka nifatire. Ndavuze ngo subirizaho voka. Subirizaho voka gira vuba vuba. None se nkubaze. Mbaze Ikibazo si. cy'amatsiko. Ari imineke uyimuhujije cyangwa wari uyimuhaye? We aje hano ari kuvuga ngo wowe uri igicucu, uri injiji ni izina ry'Imana. Gute se? Cyanda ese agiye uri Ntabwo nari nzi ko biteze. Ni byiza, ni byiza. Bo ni nziza rero ntabwo zaboze ahubwo usibye igihe. Ntabwo uricara. Oya, nticara nje kwiyogoshesha. Mwogoshera ngahe? Sinkwisabye. Ntabwo Ntabwo mushaka kunyogosha. Bihahire, bafite imineke barogosha. Si uyu mugabo we igihe yagiriye guhamagara. Mfite akazi, mugire munyogoshe ngende. Niho bibera. Imashini nogosha umuntu. Imineke myiza, voka nziza. Ubu ntazatuma abantu abakiriya bananyishyura. Spéciale. Imashini ziri he? Yewe, yewe, yewe. Niko mwa Oh. tebya. Akazi nagakoze ejo. Igihe wahamagariye ko nta muntu n'umwe wigeze agera. Dore ibyo aba bose Nahise nkwitaba Aho rwose komera aho. ngo banyogoshe. Ariko icyaka, inzara. Mbese nta kigenda. Njyewe jyane kuva mu gitewono nuje hano biriya aragiye, mfite umugore winjiji w'igicucu. Ese ni imashini nogosha abantu? Mashini y'iki? Yo kogosha. Njyewe attention, ntayo wazabona. Umuntu yaje kumerera ahangaha. Ahubwo se Niba mudashaka kunyogosha, mubwire nigendere, nigendere. Genda niba siwakwangije se. Wampaye imashini nkogosha umuntu. Njye nashaka Cyangwa niba kuba aragenda mubwira. none bari none dore. Nose ubu umukiriya aragenda mu bibazo Ibyo byawe. birakureba. Hasi ubu ni se amafaranga yanjye narinzanye. Bo. Kanigendere. Uzagaruke nyine. Ah, urabona rero uko byari bimeze kose, akazi nari ngarangije. Ubu nari mbageze kugira ngo uzi kwirwana iki kintu uvuga. Mbese akazi. Ibyo bijya naho bibera. Ba wicaye aho ngaho. Yeka we. Icara. Naho ubundi. Ariko dore ahantu heza nakubwiye, urahara mu mayira abiri no ku kabaya. Wowe wirukiraga hepfo ku Kivumu, ka ku Kivumu bihahiraga kwa Ntuza, kwa Bucengeni. Bucengeni. Bucengenda yarafunze. Barafungiye. Ntabwo ari Yazize iki? Bamufungiye ejo. Yazize iki? Yazize iki? Yazize inuza gutanga kurya inuza, amafaranga y'inuza. Oh. Ah, tureba bati bose nababwira nabahamagaye. Naho ubundi ubwo. Komera, komera. Nakoze akazi. Eh? Si ubinyishyuza? Unose ugiye kwihemba. Tunde wasaba ugahembera. Ureke banze mpereze abantu intebe. Abahe bantu baje si mu bintu bya dore ujaheza intebe abantu. Ariko Nakoze, nyishyura ngende. Karibu, karibu. Imiryango se. Nye. Ntageze ina. Muraho. Watugenda nagusuhuza. Ndandanda nkawe rero w'umudamu, dore kwaka kavoka ku biryo ni sawa. Nereza ngende. Erega nanjye wandanganye ga nakoze. Mbwira Ntabwo abantu. wanyishyuye ariko. Buretse mbwira abantu. Maya, abantu bose bari kuza. Kabyara we ko ndera abantu. Subiza mu nzu, subiza mu nzu. Oya, nibagire. Subiza mu nzu. Kagabo. Rero kwa nuza baba ngo warahambuye, byagenze gute? Wacitse ute? Wa munsi. Undi uhambuye. Wa munsi ko nabonye bari bagufashe bakurize. Na madamu nta nizo uratahanara. Ibyo mbwa ntabwo byibuka. Eh. Bagufashe handi kwa nuza kwa Rukundo. Ibyo bigambo ni durukundo. Ah, yewe. Umbase mba mwa icyo gice rero ni iry'itanu icyo gice. Ejo no. Mujama. Ne? Nganjye nigendere rwose. Ubwira iki? Ntabwo nyishyura se? Ntabwo Nawe nyishyura. kwishyura se? Ndura kwishyura. Kwishyuza. Ntabwo nanjye. Ntabwo nakoze se? Ngo? Ntabwo nakoze. Ahangaha dore iyi mikoro. Yishyurwa. Ndetse wambwiye ngo iki mu Niba gitondo? bigendanye n'ideni. Wiki. Ibyo rero wambwiye ngo ushaka kwiyogoshesha. Okay, munyogoshe rero. Nabyo nta kibazo. None ubwo barakogosha, wishyura urwo muneke. Barahura amase. Mwari munyogoshe none nta kibazo. Umbase ogosha uyu mugabo. Wow. Ngaho zana. Anda urahita uyinsubiza mwogoshe. Zana icyo gitambaro. Umusatsi utamuja. Igihe. Icyo wicayeho. Bije bije. Nabahamagaye. Zana. Salon yawe bahe? Inde? Salon yawe bahe? Ye salon. Salon. Ariko none. Salon yanjye si salon. Sha. Inde? Aya. Muri sinabona umuntu usaba ubwizara. Iki? Nge nyishabaze nigendere. Nge muranyogosha ugafata. Kuki ntabwo wavuga ngo barakogosha? Kanyogosha. Mugabora. Nyogosha wowe. Ariko ikintu Ngaho icara. ntukikiraho. Icara. Mushaka ikindi. Ushaka iki? Ushaka kogosha. Noneho rero nyishyura. Baguha ibiryo. Mpa amafaranga. Ndakogosha. Njya ahandi kwindi salon. Ntabwo burozi. Indage. Amafaranga sinacuruje. Njya ntiwakikiraho. We utaza kongera amasere yawe. Cyana gusa kifite umwana mukikizaho. Ugiteragira ntabwo. Uri ubwesha ku ugenda umena abantu umutwe. Sohokera Si mbese nyine njye ndi kwishyuza nyine. Sohokera gutwara iki? Oya, njye reka namwakira bino asema ibimwira yihanaguje itaka. Kaga ko ndeba wawe ntabwo wiyibagije icyatuzanye. Uko kubaye rwa kangahe? Wiyibagije gahunda yatuzanye. Ese uburwayi bwarangire uwo tuje kwishyuza ntahari. None ureka gusakuza. Ngo. Meza ngende. Meza ngende. Dore kunoza mudugudu rambye ko ndi bubwire. Turahera kubi mudamu. Turi kwishura. Bishyura turi kwishura mukecuru. Ya. Kabusha babara kunise. Dore wowe kubura ikintu wanagurizaho. Naguza kwizo mutike. Si umukiriya se. Mukecuru. Mukecuru. Umukecuru ariko ni ikiragi. Ninde? Afite ubumuga bwo kutumva. Cyangwa abari kuba amatwi aba yatumva. Ega we. Ahubwo se umwe tuvugane. Si wowe. Nta mwogosha nushaka igitambaro k'igitambaro munyogosha. Mwogosha nyine. Yishaka igitambaro munyogosha. Banza wishyura ibi bintu rero tuganire. Ajyana nkuri mangahe? Banza nishyura iki? Bwira nari nkuri mangahe? Banza nishyura. Nambwiye uje kwishyuza nari nkuri. Ntabwo wavuze. Uravuze. Amafaranga 17. Nuko ucecekera ubwenge. Amafaranga 17 byanjye naguhaye ukamwe ngo ujye gutangiza umushinga nibirangira urabumva. Umuneke gumwe hano ni cyatanu. Bari umuneke uriye na vokuriye. Ubwo rero ko nyogosha nandi cyubwize. Sanze murya nanjye nkarya. Ariko si imisanzira y'imineke niyo ari mu kwishyuza. Ize misanzira mukecuru. Nje imibare by'imineke. Nje imibare by'imineke. Kutabiriye iwawe. Ye? Hasa nshaka mubwe ngo uzangarurire. Genda ubwo birahwanye. Igende. We, hano nakuriturana. Ushaka gukora iki? Mureke banyogoshe. Mwaretse umukiriya. Mureke umukiriya ni umwami. Ibi bintu byose uriye si uzi ngo birishura. Imineke ingahe se yuko buryo mbwira ngo umuneke umwe ni cyatanu. Ishyura banyishyure nanjye rwose. Ishyura Tony. Hakuyu nguyu wo waje wa mugabo. Wenda kuba wo waje. Kagame. Utamwica Bazubwire. Mubwire Kagame. Ndashaka amafaranga. Hasi. Wowe Buretse. Kajyane ko nakoreye busa.